Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ni nziza. Ibihe byose. Kandi ibihe byose. Imana ni nziza. Nitwa Amizero Jije. Tugiye kwiga n'amagambo avuga ngo marayika murinzi. Kera habayeho umwami mubi witwaga Farawo, yategekaga igihugu cya Egiputa. Maze kuko yari umugome cyane, arategeka abahungu b'Abisirayeli babica, maze ababyeyi ba Mose bamushyira mu gatebo, bamushyira mu byatsi byo ku ruzi. Nubwo habagamo ingona nyinshi, marayika aramurinda. Amaze gukura, yahindutse umuyobozi w'Abisirayeli. Marayika murinzi yasanze Daniyeli bamutaye mu rwobo rw'intare zifite ibyinyo birumana kandi zaniye amaso. Marayika aramurinda, ntizamurya. Marayika murinzi yasanze Herode mubi yafunze Petero ngo nibuca amwicishe inkota nka Yohana, maze marayika afungura Petero arisohokera. Igihe kimwe Pilato umugome watumye Yesu bamuhamba ku musaraba, maze bamuhamba mu mva, maze bakingishaho ikibuye kinini kugira ngo atazuka, maze marayika ikamanuka mu ijuru afite inkota yaka umuriro, maze Satani n'abadayimani bamubonye bariruka, n'abasirikare ba Roma bikubita hasi. Yesu umwana w'Imana arazuka, haleluya! Amen. Marayika murinzi niwe uturinda tukaba amahoro, akadukiza impanuka. Nigeze kugenda muri coaster ngiye kubwiriza ubutumwa, maze ngera ahantu mbona hano hahagaze abapolisi benshi na ambulance zo kwa muganga. Barambwira ati habaye impanuka, imodoka yagonze moto. Ariko igishimishije, marayika yakinze akaboko, nawe apfuye. Mama na petit frère Bishop bari mu modoka maze iragurumana, marayika akinga akaboko, ntibagira icyo baba. Marayika murinzi niwe uturinda Satani iminsi yose, kandi Yesu nagaruka abamarayika nibo bazatwakira mu marembo y'ijuru. Mbese tuyishimiye guhora urinzwe n'abamarayika b'Imana? Shyira ikiganza hejuru maze dusenge. Data twese uri mu ijuru, Mana y'urukundo n'icyubahiro, turindisha abamarayika bawe bera iminsi yose kugeza aho uzazira, mu izina rya Yesu, amen.